Bwana asifiwe. Amen. Kuko rero iri jambo ryavuze neza, amen. Amen. Rero murabona uyu munsi ntabwo tugenda kugorana kuko turakoresha amasapo, murabona ikirere kimeze nabi, amen. Amen. Rero kuko, amen. Amen. Rero nkukuntu ibintu bimeze, murabona abashitsi ni benshi cyane n'abandi ntibaraza, amen. Amen. Rero tudatinze, mureke duhagurutse kwanza uyu muririmbyi wacu, amen. Amen. Rero tudatinze, uyu muririmbyi wacu nahaguruke nyirabaraza turirimbire iminota nk'ibiri kugira ngo dukurikize izindi gahunda, amen. Amen. Arakoze, naze, amen. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Tugende nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, ntabwo ndakwiriye. Nishimiye, nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda n'ukuri, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo ndakwiriye. Nishimiye, nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda n'ukuri kose, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda. Reka tumve aririmbe wenyine. Nubwo ndakwiriye. Nishimiye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda n'ukuri kose. Nishimiye ko Yesu ankunda n'ukuri kw'Imana nubwo ndakwiriye. Haleluya. Amen. Muririmbyi wacu aturirimbiye neza, amen. Amen. Twamukomera amashyi, amen. Rero ukuntu ibintu bimeze, abashyitsi bacu dufite, hari umushyitsi w'Umushinwa agiye kuza mu mwanya, muramubona arashikariya mu muduga wiwe. Nkuko ibintu, amen. Amen. Rero nkuko ibintu bimeze, yazanye ibintu byinshi bigiye bitandukanye, muraza ku, amen. Amen. Amafaranga avuye mu Bushinwa ikindi, amen. Amen. Rero nkuko ukuntu ibintu bimeze, undi mushyitsi wacu waturutse i Nyamirambo, yaturutse mu gihugu cy'u Rwanda kibiyo ngiyo, amen. Amen. Rero mumutegere nawe agira icyo abashikirije, ariko nawe ni umuyumbe, araza kwerekwa. Ibintu biraza kugenda neza, muraryoherwa cyane, abafite ibibazo birakemuka, amen. Amen. Rero mureke tumuhamagare, nimba yoririmba, nimba yogira icyo avuze kugira ngo tukomeze izindi gahunda, amen. Amen. Karibu, karibu nyakso. Amen. Haleluya. Amen. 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 Mumeze neza? Turashima Imana yatugejeje hano twese. Bo yamishuriye. Abantu muzi ko mufite ibyaha, muzi ko munyereza imisoro, mwaba mwivuga hakiri kare ko biri mu byaha yamishuriye. Aba yamishuriye barubaka amazu, aba yamishuriye baratera inda, batera inda bihakanye, simvuze ko ari wowe. Ni urugero natangaga, yamishuriye ibintu byinshi cyane, muraza kugenda mubibona uko turaza kugenda tuvugana. Oh, abanyabyaha bari butamazwe ndetse n'abakoze ibintu byiza, murakoze cyane. Twakomeza n'izindi gahunda, mukaza kongera mukanyakira. Murakoze. Murumva izo ni impemu, izo ni impemu. Bakunzi b'Imana, murabona ko ibintu bikomeye, aba bantu bateye ubwoba, kandi aba bantu, muze kuba maso, ibibazo byanyu birakemuka uyu munsi, amen. Amen. Ntimucike intege, musubizemo intege kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Kino gitaramo gifite umutwe munini, amen. Amen. Tudatinze nanone hano kuko ibi bintu bikomeye cyane, nyirabaraza natambuka dutere agakorasi k'iminota 2 kugira ngo co gihe umuvugabutumwa azoba yegereje kugira ngo tuze kurya ijambo, ibintu biraza kugenda neza kandi kino gitaramo kiraza kuryoha, abandi baracari ko baza kandi ibintu biraza kugenda neza, amen. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Je naraye ngwaye umusonga cyane, none hari umuririmbyi uzumfasha cyane Rukanyaraza, yo dutera agakorasi natambuke nawe dufashe bukeya. Bwana asifiwe. Amen. Dushimiye Imana ko twageze hano Imana twese. twayishimiye, Imana twayishimiye. Gusa nyine ni ngombwa yuko dusubira kuyishima. Mwongere twayishimiye. Amashimwe se y'Imana ko atazashira. Nibyo. Nicyo cyatumye tubaho. Nicyo cyatumye tubaho. Kuri ubu ko ndabura indirimbo ndirimba, noja kuririmba indirimbo ugasanga ndi muyizi. Ariko reka tugende akaririmbo gatoya kitwa Haleluya amen. Amen. Haleluya amen. Oh. Amen. Haleluya amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya amen. Amen. Haleluya amen we. Amen. Haleluya amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Reka niyegereze Nyabaraza aza mfashe, nje ndamwemera, andusha kuririmba kure kabisa, ni nawe wananyigishije. Atambuke aturirimbisheho gatoya. Kandi murakoze, wenda umushitsi washitse Imana. Karibu, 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 karibu Nyabaraza. Yesu ashimwe. Amen. Ahantu Imana ni ishobora byose. Igitaramo kiraremereye. Uyu mugabo afite umwuka mwinshi cyane. None tugende, indirimbo ni akarimbo gato cyane cyane. Tugume muri network yose, ibintu bimeze neza. Iyo Reverend Philippe yahagarika, nza numva amerewe neza cyane, kandi yatubwiye ko dufite umushitsi. Tumwe mwumva ko ibintu bigenda neza. Turishimye cyane. Turirimba kandi icyaha kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye, icyaha kimaze abantu yo, icyaha kirabarimbuye. Ubona umusore mwiza nka Nyakiso wambaye ikositime yiwe nziza, ugasanga yambariye ku byaha by'ubusambanyi we. Icyaha kimaze abantu wese. Icyaha kimaze abantu. Icyaha kimaze abantu. Barimo Nyakiso, icyaha kirabarimbuye benshi ku isi. Ubona umusore mwiza nka Nyakiso wambaye ishati ya white, ugasanga yambariye ku cyaha cy'uburozi. Icyaha kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye. Icyaha kandi, icyaha kimaze abantu. Icyaha kirabarimbuye. Icyaha kimaze abantu. Icyaha kirabarimbuye. Amen, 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 amen. Ntugasubire gutereka dread, Imana irabyanze. Icyaha kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye. Nyakiso we, witware neza. Kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye. Icyaha we, icyaha kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye. Witware neza. Icyaha kimaze abantu, icyaha kirabarimbuye. Aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Amen. Umuririmbyi wacu arakoze, amen. Kuko ibintu bimeze rero, turabona twafashijwe. Muyumbe hano, ndabona ibintu uzabizamo, kubera haza bicamo, amen. Amen. Rero nahaguruka dusengere kugira ngo umushitsi, mbonye umushoferi ashika, kugira ngo ibintu bize kugenda neza, amen. Amen. Kandi twanezerewe kuri uyu munsi wa none, aho umuvugabutumwa aza kubwiriza akatuzanira n'ibintu yatuzaniye, biraza kugenda, amen. Amen. Rero nahaguruke adusengere kugira ngo ibintu bigende neza. Nyakiso, nahaguruke. Murakoze cyane. Amen. Umwanya wo gusenga ukenewe. Dusengera bamwe bambaye inkweto zikoze mu mapine, ukenewe. Imana ibashoboze, ibahe ubushobozi, wakambara silipa kugira ngo wambare inkweto zikoze mu ipine. Bene data, rero niba Imana yarabagiriye neza, umuvandimwe yasize si uko yari umwanzi. Umuvandimwe yasize si uko yari umwanzi. Urakora ku ikote rigapfuka, ariko ibyo ntitubyiteho. Imana n'ishobora byose, yabimukiza nk'uko yamukijije indwara y'amenyo. Ndumva ndabyirengagiza, ariko uko yabimukijije niko yamukiza n'ibindi, uko yamukiza n'ibindi. Twasenga. Oh, Mana nkuru, Mana ishobora byose, twizeye ko wakora ibintu byose bishoboka. Oh, twizeye ko uyu muvandimwe wamukiza niba ari ibibazo. Birumvikana, indirimbo ari kuririmba ni iz'ibyaha, ni umunyabyaha, ariko ibyo ngibyo nubigendere umubare nk'uko wabariye abandi banyabyaha bose. Mana, urakoze cyane, ugakomeza n'izindi gahunda. Muvandimwe, ntiwihebe, ntiwihebe muvandimwe, urakoze cyane. Bwana asifiwe. Rero abantu b'Abashinwa ni ngombwa ko tubanza kubaha uruhusha kugira ngo binjire, ibo ntibazapfa kwinjira mu ikanisa kenyeji, amen. Rero nk'ukuntu ibintu bimeze, duhaguruke kugira ngo umushitsi wacu asange duhagaze. Duhaguruke, duhaguruke. Ntituhagarare igihe kinini, abambaye amapine bashobora kuza kugira ibibazo. Sawa sawa, turakumva, turakumva ko uyu mushitsi afite umunwa. Karibu. Arabaramukije. Yabaramukije. Murinda arabahangura kugira ngo mwicare, mwicare. Ushobora kuguha umwanya. Rero nk'uko ibintu bimeze, turashobora kumuha umwanya kugira ngo abashe murihangana. Ibintu byose akora hano ni iby'iwabo, amen. Ntimuze gukorwa ni ngo mutangare ni imico yabo y'Abashinwa, amen. Rero mureke tumuhe umwanya kugira ngo babashe kugira ico tubwiye. Turakomeza. Ngo wowe ngo urashobora kumuha Bibiliya. Ntitangare ngo ibintu by'isapo n'amadirede ngo ni iby'iwabo. Ngo dusome muri Yohana ngo kuri 2:2. Baravuga ngo mu mwaka wa 1 ngo Mose ngo aragenda ngo arashika ngo kimera gushika ngo yarabasuhuje ngo arashika. Ngo ica mbere ngo arabashimira cyane ngo ukuntu ngo mumeze neza. Ngo ico ni ica mbere, ngo n'ica kabiri ngo yatangaye cyane. Ngo uzi ko ngo muri abantu beza. Ngo yatangaye ngo nanje ngo ubwanje ngo ukuntu yambonye. Ngo wari uzi ko ngo mufite Imana. Ngo yabonye abantu benshi ngo b'Imurenge baririya ngo bafite ubuzima bwiza. Ngo agasanga ngo bafite amatama ngo abandi yarashize ngo ariko ngo izo ntacyo bitwaye. Ngo kandi ngo bagahurire ngo baba bagenda ngo ngo bose bari mu kugenda buri munsi uko bukeye. Ariko ngo igitangaje ngo bakaguma babizera Imana. Ngo byaratangaje cyane. Ngo uzi ko ngo yasanze ngo babaririmba ngo Yesu ngo Yesu ngo Yesu ngo aratangara cyane. Ngo ariko ngo izo ngizo ngo bamaze kubimenyera iwabo ngo bazanye umuco wabo. Ngo arabihamya ngo ngaye amafaranga. Amen, amen. Amen, amen. Ngo yahaye n'uwanyu, yahaye n'uwanyu. Ni hao, ni. Ngo ntimugire ikibazo. Ngo ntimugire ikibazo, ngo ntimugire ibibazo ibintu by'ifaranga. Ngo rero kubw'icubahiro cyanyu ngo arabaheza ngo yabazaniye ibintu byinshi. Ngo cyane ngo urabona ngo hano ngo iyi logo iri hano ngo niyo yaje ngo wo kwamamaza ngo kugira ngo muzamubakurikirane. Kandi ngo ni ishene ya Ima. Ngo murinde murebe ngo mugende buke buke. Ngo hita uyambara, ngo hita uyambara. Ngo nawe ngo uhite uyambara. Ngo nawe uhite uyambara. Ngo nawe ngo arakuzanira ngo aracyafite byinshi muri iyi. Ngo mwambare, ngo mwambare. Ngo igana wanyu, ngo igana wanyu. Ngo iyo mubonye ikintu ngo mukwiriye kugishima ngo mupfukamye ngo kuko byose ngo biva ku Mana. Muduhe amafaranga mwigure imipira. Ngo wowe ngo uri umushitsi ngo cyangwa ngo kuko ufite ngo comportement zitari nziza. Nabaze Igishinwa. Ngo ugasone ngo wongeye kuvuga ngo arashobora ngo kugukubita. Ngo duhaguruke. Duhaguruke. Ngo kubijyanye ngo niyo logo ngo ya Empower. Ngo bazi no kuririmba ngo sizo zonyine gusa. Iyo ndirimbo mwayimenye? Imana. Tugende. Ibyo ni ibitero. Nubwo yatinda kudusubiza amaherezo, Izo ni impwemu yujujwe. Murakoze, murakoze. Murakoze. Murakoze, murakoze cyane. Amen, amen. Amen. Dushimiye umuvugabutumwa wacu abwirije neza. Amen. Amen. Rero umushitsi wa mbere avuyeho. Rero tugiye kuvuga ku byerekeye n'abantu bazotekera abashitsi. Abashitsi dufite ni babiri. Murabona hano iwacu nta bindi ni ukubarebera amata meza, amata y'ubwoko bwose bashaka. Ibyo tubihaye Ntuze Rukamigwa, niwe uzoyobora uyu mushitsi. Hanyuma rero uyu mushitsi w'igihangange w'umushinwa turamuheza umuntu ufite inka zifite amata aryoshe, inka zitagira amata bene ya kenyeji. Uwo nta wundi ni muzehe hano Nyirabaraza uzodufatira umushitsi azorara ahantu heza. Uyu ni umushinwa bikundiye kwirira utuntu tw'uturayi, naho uyu nguyu uvuye i Nyamirambo iriya nawe ni ukumurebera amata. Urumva bafate neza, ni abashitsi, kandi n'ejo tuzongera dutarame, siko kuri. Rero tugiye guhagurutsa uyu mushitsi wacu atubwire ingena yabonye hano hantu, ingena yahakiriye, kugira ngo tuze kurangiza igiterane cy'uyu munsi. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze kunyakira ahantu habonye neza. Akaba ari ibintu Imana yagiye inyereka, imishurira ubushobozi yagiye impereza. Amen, amen. Amen. Bwana asifiwe. Ikaba ari ibintu yagiye imishurira Amena. uko nabibabwiye. Amen. Bwira ibyiza n'ibibi ntibyabura, n'ibibi Amena. ntibyabura. Ibi nibyo bituma ibyiza bigaragara. Amen. Oh, Mana ifite ubushobozi. Oh, imbaraga ndazumva. Oh, ukuboko kwanjye Imana igiye kunyobora ku muntu wibye ibyuma by'urusengero bimaze kwiba. Ukuboko kuri kwijyana n'Imana iri kukujyana. Twumva kuri gukata, sinzara kuri kujya, sinzara kuri kujya. Kuki nagiye hariya ukuboko kukaza hano? Ngwino, ngwino. Kuki nagiye hariya ukuboko kukaza hano? Uyu mushitsi. Muvandimwe, muvandimwe, ntabwo ntugakanye imbaraga z'Imana. Ntugakanye imbaraga z'Imana. Dore nguyu twamwerekana ibyuma wabishyize hehe. Navuge, navuge. Ibyuma wabishyize hehe? Navuge aho yabishyize. Abanyakisuka arambeshe. Imana ikunyoboyeho. None se ubu ni njyewe? Ni umwuka w'Imana ukunyoboyeho. Njyewe urabizi ko ntacyo dupfa, urabizi ko ntacyo dupfa rwose. Ni umwuka w'Imana ukunyoboyeho. Wakicara. Ufite byinshi urabazwa, byinshi urabazwa. Oh, mbo Nakomeze. Nakomeza. Oh, uyu muvandimwe uri ahangaha, Imana yanyeretse ko mu minsi iri imbere arura indege ajye mu mahanga. Ibi bijyana n'5000, ntabwo ari ayanjye, arajya mu wayatanga akanya kugira ngo aza kwivamo. Yatange, yatange. Watanga akanya. Tanga amafaranga. Ubu si ubujura, ubu si ubujura, ntabwo ari ubujura ubu ngubu. Ni Niko Imana iba ibintu yategetse. Imana iba yategetse, Imana iba yategetse. Wozurira indege. Niko yewe, ntibavuze ngo dushyire mu Ngo aho ngaho ishobora kuguruka kubera n'umuyaga, akaba yagenda. Reka tube tuyabitsanga, reka tube tuyabitsanga. Wowe uri umujura wowe. Ai, uri umujura. Bo ikindi wakicara. Ikindi, oh, uyu muvandimwe uri aha ngaha nawe Imana yamunyeretseho ibintu byiza, ariko ayimubwira se afite amafaranga. Si kubera ko ari amafaranga nshaka, si kubera ko ari amafaranga nshaka, ariko no mu rusengero uragenda ugatura, si kubera ko ari amafaranga nshaka. Umuvandimwe rero, oh, urabona ko ari gukora mu mufuka. Imana yisibimishura neza, nayimubwira, nayimubwira. Yego, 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 yego. Mbo muri ya gahunda yo kugira ngo amafaranga ataza kubura, twaba tuyabitse, pasiteri, twaba tuyagufashije. Oh, Imana inyeretse ko ufite ubuzima buzira umuze, nta ndwara ufite. Shima Imana, shima Imana, shima Imana kabisa, shima Imana. Murakoze cyane pasiteri, murakoze cyane. Ya myuka mibi ugendana, ya myuka mibi ugendana, pasiteri, murakoze cyane, murakoze cyane. Rero tugiye kurangiza. Turatangaye cyane kubona Nyirabaraza ari umwibyo w'ibyuma byo mu ikanisa. Nahaguruka hano tubwire ukuntu ibintu byagenze, kandi hapana kubishiye umuntu werekwa. Ego. Haguruka hano tubwire ibintu ukuntu bimeze. Kandi wirege tukubabarire. Yambeshe uyu mushitsi, sinzi yavuye none. Kubeshye se turaziranye uriya? We Nyagisoni, umutekamutwe. Wahuye hano? Vraiment Nyagisoni, ibyo bintu ndabikubwiye. Umutekamutwe, natetse ingahe? Iyi ngaho zinatetse. Oya Nyagisoni, urambeshe gusa, najanye aga flash 2018 gusa. Ujyanye? Flash. None Ujyanye flash ni gahunda zose uzi. Flash y'indirimbo kugira ngo nshiremo disquette gusa ncuranga, nta bindi. Ico si ico mu ikanisa. Oya Nyagisoni, vraiment rwose wavangiwe. Arabiryozwa uyu nguyu. Rero Ariko muyobozi, mwazangiza umuntu ucunga ibyuma byo muri uyu Nuzagaruka hano, uzagaruka kuba iwacu, nta kibazo, tuzabiguha. Rero Iyi flash yawe kubihwanye n'ingofero, ijisho rihorwa irindi, ariba flash tumureke n'urushyi rumwe. Rero ni ukuntu ku bintu bimeze, mwihangane, aba ni abashitsi bacu, kandi abashitsi kuri aba bari abashitsi. Rero murabona ko abantu bagiriwe neza, abantu bagasaniwe, basubijwe, hari abafite amagara meza batazogwara, hari abazoja muri Amerika. Turabishimiye cyane. Rero abashitsi bacu mugende mubihanganira. Ni uko ibintu bimeze. Rero reka dusenge ayo kurangiza kino giterane cy'uyu munsi wacu, ariko twanezerewe. Amen, amen. Zo mutabonye bitagenze neza hano, mwihangane, nta kundi. Rero reka turangize tuvuga ngo Bwana wa majeshi, tunakuonesha mahali tunaenda hapo nyumbani, uwe na sisi, utembee na sisi kokote kutakuwa, tuwe na wewe. Asante kwa maandalizi yako, amen. Amen. Tahe tahe. Rero buri muntu wese yoba atwaye ikintu cy'umuntu yogisiga hano.